Mazina nitwa James Ndayishimiye andi umumisionere nkora ibintu byinshi ariko wenda ndi umwarimu mu ishuri rya teoloji hano hariho bamwe nigishije nyoboye amatorero menshi agera nko muri arindwi muri East Africa Kanisa bita Revival Center Church nkongera kandi nkayobora team y'abamisionere hano muri Kenya yitwa Big Life nkongera nkaba ndarashatse ndi umupapa mfite umudamu ariko nakoze ubukwe muri uno mwaka gusa nyine nasanze ari ibintu byiza cyane kuba umusiribateri biragoye naza mbwira iwacu ati mwino minsi ko abantu ko barantumira cyane ejo bundi nari ndi mu kindi gisaya ndabati wenda kubazwa banga kuntumira ko ndarashaka ariko iyo washatse nyine rero ndabishimira Imana mfite umudamu shimira mwene data wantumiye kugira ngo mbashe kubaganiriza mbasaba tubw'imbabazi z'Imana dufata ahantu twandika hano numva mfite ibintu nababwira byahindura ubuzima kuko gati singiye kubwiriza ngiye kubaganiriza ngiye kubabwira sipari y'ubuzima bwanje namwe mubashe gutegera ikindi nishimiye kuba turi kumwe n'abo tuzi cyane b'abasitari harimo abahanzi harimo ababyina harimo abakomedian harimo abadandaza n'abandi benshi hariho n'itimu twazanye mu by'ukuri nabo ndabashimira shimira n'abandi hari abavegitengera bamumagaye ngo baraje abandi rongaye mu by'ukuri n'ibintu bishimishije kubona abantu bakenera kumva no kwiga kugira ngo babashe kumenya rero n'iby'agaciro cyane tugiye kuganira kuri teme bampaye iyo teme ni greatness cyangwa kuba umuntu ukomeye cyangwa kuba umuntu mukuru mu kinyamurenge sinzi uko nabisobanura niyo teme tuza kuganiraho kandi ndabasaba kugira ngo mbashe kuntegera ubushize igihe twahuye na Shiziru James Ngendahayo ntabwo nari muzi yarampamagaye turahura mu mujyi aranyibwira ambwira vizi afite numva ndabishimye cyane kandi numva ndabikunze arangiza impamvu nari mbivuze anyibutse ikintu navuze muri 2000 kugira ngo 16 niba atari 15 nari natumiwe mu gitaramo cya Holy Interest bari hano ndabakunda ndangiza mvuga ijambo ndavuga ati ni byiza yuko buri gihe duhora twiyibutsa ibyo dushaka kugeraho mu buzima uko ubuzima bwaba bumeze kose inyigisho naza ntanga ni inyigisho mu matorero abantu badakunda kuvuga nk'ubu ngubu ahubwo jewe natangajwe cyane nari mu kanisa kuba bemera ko abantu baza bagakora ikintu kandi cyitwa nk'aho kitari cy'itorero mu by'ukuri reka tukomere amashyi n'itorero imana ibamutse abakristo b'ubu ngubu ejo bundi naza ndeba hari umuhungu wakoze ikiganiro nyine aramvuga mu kiganiro noneho waza umubaza aramubaza ngo ese ngo ni gute ngo pasiteri ngo ajyana ngo n'abantu ngo bise yani nko kuvuga ati ni gute pasiteri akorana n'abantu bakora bino bintu bindi dufite ikidini gisa nk'aho dukoze nka bino tubaye dukora rusako akaza akadusetsa ni nk'aho tubaye dukura umwuka w'imana umwuka kurahunga kuko umwuka tuwubonera ahantu runaka ntabwo tuwubonera mu bantu runaka umwuka w'imana ntabwo utuye muri notorero ahubwo umwuka w'imana utuye mu bantu baza muri notorero rusaku n'undi muntu ukora ibindi akora afite umwuka w'imana muri we ubundi bibiliya ivuga ngo twahamagaye umuhamagaro wera ikibazo dufite ni kimwe abantu bibwira yuko umuhamagaro wera ari ibintu dukorera mu ikanisa umuhamagaro wera impamvu imana wita ngo ni umuhamagaro wera ni uko ari umuhamagaro wavuye ku mana mu yandi magambo umukomediyani n'umuntu uririmba izindi ndirimbo n'umuntu uririmba indirimbo z'umuco afite umuhamagaro wera kuko arimo arakora ikintu yakuye ku mana sinzi ko muzungu umuhamagaro wera ntabwo uhuriye no kuba pasiteri umuhamagaro wera ntawe uhuriye no kuba mu ikorari ubundi nazaga numva kera bavuga ngo ntibabatize abantu ngo ntigeze aja no mu ikorari gusa utaragiye mu iwotari iyo batizwa umuhamagaro we ntuhuriye na bino dukora ni kiderazi akora umuhamagaro wera kuko ni imana yamuhaye impano y'ibyo akora ni ibintu bikenewe ko tubasha kuzuma ubundi buri muntu wese yavukanye greatness cyangwa gukomera muri we gukomera ni ikintu tuvukana kuko si ikintu dukora kugira ngo tubwire ahubwo ni ikintu twavukanye niyo mpamvu jewe nubaha
abasore muri kino gihe turi kumwe bene data nubaha abasore bafite impact barimo barakora ibintu mu bwoko bwacu nta bandi bigeze babikora dufite abajournaliste kuri ubu ngubu ba BMC n'abandi tuzibukiraho mu gihe kizaza tukavuga ngo bahagaze bakora umurimo mu gihe abandi bose bawutinyaga gukora dufite abantu barimo barakina komite kuri ubu mu gihe kizaza tuzabibukiraho hazaba hari abandi bifite inyungu tuvuga ati barusamu n'abandi bakanyamukweko bagwaniriye bino amatunda y'izo tuhaye dukora muri kino gihe dufite indi generasiyo izaza yishimira ibyo urubyiruko rwa none ruhaye rukora dufite urundi rubyiruko ruzaza nyuma rwishimira ibyo James ibintu biterana hateguwe mu yandi magambo intambara ihari ubu ngubu iragoye cyane kuruta iy'abandi indi generasiyo izaza kandi niyo mpamvu dufite nk'intambara hagati ya generasiyo ihari ubu ngubu na generasiyo yariho kubera iki abantu ibyo bakoraga bakeneye ko tubikora ubwo byakoragamo kandi ibintu byarahindutse bwira mugenzi wawe ngo ibintu byarahindutse mu kanya naza mbwira bene data twari kumwe ndababwira ati nimba ari ibintu bigiye guhomba muri ino minsi kwanza nari nabibonye no ku makuru amakampuni akora zino mpapuro korahomba menshi muri amerika hamaze gufunga amakampuni 76 abantu tibakoresha impapuro abantu bakoresha interineti ubushize twaraganiriye hari umwana naza mbabwira ejo nari mu giterane kindi umwana umwe araza arambwira Gaston wakeneye uko musengera kuko numva ngo akeneye impano ngo yo gukura ibyera namubwira dufite ibitekerezo iri hasi kabisa nimba ugisha wumve mu bintu byose bibaho ku isi kwiruka inyuma y'ubucafu umwana muto w'imyaka 18 niyo visi afite kandi bino bintu byo gukata amababi intebe bagashangira ejo baratubwiye ngo barashangira indi gitanda intambara ziraho uzaza utwana ku gitanda gishangitse nawe mwomerana nawe mu yandi magambo tuzambwira ngo iterefone yaje nziza naguze 100,000 birimo igihe ngo reka tubimere tubikuremo titwo kumvikana dukeneye impano zigeze mu gihe tugezemo sinzi ko muzungu dukeneye gukora mu gihe turimo igihe turimo turakoresha ibintu bivanye n'igihe nimba ubu ngubu abumva mesaje basore bumva gato gengi ngira ngo ni gato gengi bafite injyana yabo ya drip ya hip hop ni ukuvuga ngo iyo generasiyo irakenera kumva iyo hip hop nimba dufite abafite na drama je mvuze ukuri bashimishije cyane nkunda urubyiruko buri gihe nzabwira abantu bafite ejo nabonye akana kazakina komedi nimba ari 360 komedi namubwira ati mukashakira nsanga kagiye mba numva nabigira nkumva ni ukumva ibyo bafite kubera yuko nitudafata ngo dukoreshe ibyo bafite ubu ngubu abanyamerika bafata umwana muto w'imyaka 6 bakamutoza ikintu runaka bakakimwigisha kuko bamubonyemo impano yo kuririmba yarangiza kugeza imyaka 18 bakamuha kuririmba ibintu bijyanye na homosexuality iyo ni mesaje nimwe aratanga kandi iza kugira impact ku rubyiruko ruhari muri kino gihe ejo bundi Cristiano Ronaldo tumusotore bakabumbu twese je sinzi amenya abakina n'abandi ariko Cristiano ndamuzi yafashe isoda ya koka bari bamuteretse imbere ayikura ku meza ayitereka iruhande uwo munsi coca cola yamihomba biliyoni ngira ngo zirindwi z'amanyamerika kubera ko yakwicupa arishira hanga abantu bamba bava kuri coca cola baja kunywa amazi mu yandi magambo impact yabo turi bo ishobora ku impactinga abantu mu buzima bwabo mu buryo buri positive cyangwa mu buryo buri negative imbaraga dufite nicyo twahawe imana yakituremeyemo rero ino myumvire yo kumva yuko mu gihe twasirinze tukumva yuko uyu nguyu ni umuhamagaro wera ariko ni kidera yorapa bakumva ati iwe n'uwiri niyo myumvire dufite ni nayo mpamvu tutazigera dutera imbere mu gihe twumva yuko uwaririmbiye abantu n'uwaririmbiye imana tukumva yuko imana ari umuhamagaro ubundi hari ikintu kimwe nzanibaza ibyo twita ngo ni secular music amagambo tuba turiririmba tuba tuvuga kuko nubwira mwene data ukamubwira ati ndagukunda cyane uri inshuti yanjye ngiye ngafata mikoro bagashyiramo umuziki nkaririmba ndagukunda uri inshuti yanjye uyu nguyu abaye uw'isi mu magambo nta kibazo zari biteye ariko mu gihe bibaye mu ndirimbo biteje ikibazo ko murabyumva imyumvire dufite ni ikidini twakuriyemo kitwumvisha ibintu tukumva yuko imana ari bino dukora gusa ariko tukumva yuko imana itoba mu buzima busanzwe mu gusetsa abantu nimugoroba nimba ntashe mfite stress ngashyiramo urusaku ngaseka ko arakora umuhamagaro wiwe kandi uwo nguwo ni umuhamagaro wera haleluya so
narivuze mu cyambere twavukanye greatness gukomera kuri muri twebwe icyambere nta muntu numwe nkeneye kwaza kubabwira yuko icyambere mu gihe twatuvugiye hejuru y'Imana ni ngombwa ko tubasha gushira Imana imbere abaye bandikaga mwandike we must put God first Imana niyibanza mu bintu zose Imana niyibanza mu mpano zacu mu byo dukora mu byo tugenderamo Imana Imana niyibanza so twavukanye Imana Imana yadushizemo gitabo cyo Efeso kiza kimivuga neza kikavuga ngo yatumenye kera isi ni juri itarema ngo he predestined Abefeso kabino ku 10 haravuga ngo kuko rero yaturemye ituremeye imirimo myiza muri nde muri Kristo Yesu rero abantu iyo bumvise imirimo myiza bahita bumva kubwiriza umuntu wese afite uruhare yaremewe kugira ngo abashe gukora kubwiriza si ugufata mikoro kuko nk'uko mpaye vuba ubundi nta nugarije uzi kuvuga kuruta abandi bantu bari muri nosara hano ufite abandi bantu bazi ibintu byinshi so umurimo umuhamagara twahamagara imirimo myiza muri Kristo ntabwo ari ukunguku mbaye mbwiriza iyo imagine ushaka ko twikuramo gukina kabungu nawe ushobora kuba ari umurimo mwiza kuko ni entertainment ni ikintu ukora gikurimo ni ikintu ukora ukunze rero Imana dukwiye kwishyira imbere icya mbere hari iminsi ibiri mu buzima ikomeye umunsi wa mbere ni umunsi wavutse umunsi wavutse uwo ni wari umunsi ukomeye mu buzima bwawe kuko niyo yari intango ya existence yawe umunsi wa kabiri ntabwo ari umunsi wo gupfa ni umunsi watahuye impamvu uriho muri icyo gihe hari umunsi wo kuvuka hakaba n'umunsi wo kumenya impamvu wavutse kubera iki uri muri kino gihe kubera iki navukiye Murenge ndonde naza nganira n'inshuti yaje arambwira ngo bintu tubamo abanyamurenge bino tuza tujyamo nyine arambwira ngo jeri mwiza nicuza kuba naravutse nk'umunyamurenge ndamubwira ati aho ngaho urabyishe kabisa impamvu navukiye Murenge ni uko Imana yari ifiteho umugambi wo kugira ngo nzabashe kugira impact muri kino gihe cya none impamvu utavutse muri 82 ukavuka igihe wavuki ni uko wari ukenewe muri ino generasiyo kugira ngo ubashe kuyigiramo akamaro generasiyo izaza izasange hari umumaro wo gusema abantu tubaye mu buzima bwo gushaka yuko abantu ubushize anje ya postinze ikintu sinzi ko mvibuka ko nkunda gutanga imifano murambagara ndagumva ntanga imifano sinzi ijambo yazavuga ya postinze arandika ngo abantu iyo bakuvuze ngo ntugacike intege aha avuga nyine ubugi we akomeje ndamwandikira ndamubwira ko ndabivuga ari hano ndamubwira ati sasa tukazi unabitinda hari abantu hari undi muhungu uzi atuye Gasarani buri munsi azandika ngo nubwo mumvuga ngo imanza abantu ba muzima kids wabo kuri status ngo abantu babaye mu buzima kugira ngo abantu babumvire imbabazi ngo nubwo mubona ameze gushanga izo suku va muri ubwo buzima hagarana confidence y'icyo ufite ugitaura impamvu hari ugikoresha kandi uwo nguwo nawe ni umuhungu umuhungu azandika kuri status ngo nubwo muzamuvuga umwana umuhungu wenda ngo abakobwa be twumva ariko ndashima Imana anje ntarigera bipostinga kandi ko ni ukuri so tube mu buzima bwo gushaka ariko abantu batwumvira imbabazi tuje mu buzima bwo gukoresha ibyo twebwe dufite tuzi ko bifitiye umumaro so reka dukomeze nababwe ngo ibintu bibiri cya mbere ni ukumenya impamvu uriho icya kabiri ni ukumenya impamvu wapfu umunsi wa mbere ukomeye ni umunsi wavutse ndetse n'umunsi wamenya impamvu wavutse rero Imana ntabwo yaremye ikintu itagifitiye impamvu ubundi n'abana twita tukita ngo n'abana b'ibinyendaro ni ibinyendaro kuri wowe ubitekereza ni n'ibinyendaro wenda kuko mama we atabitekereje ariko ku Mana bari mu mugambi w'Imana nta mwana uriho Imana itarabitekereje ni uko ngo umuntu wese wavutse wari umupango w'Imana Imana nimba witwa James nimba witwa Alice izina ryawe ryose Imana yabanje kugutekereza wenda ababyeyi bawe bashobora kuba batari bafite imigambi yo kuza ariko Imana yari izi kuzaba uriho muri kino gihe kubera yuko ufite impact Imana igukeneyeho muri generasiyo ya none nta muntu uriho kugira gusa ngo abashe kuzuza abantu isi abantu bose bariho kuko hari icyo Imana yadushizemo gifitiye umumaro ino generasiyo ya none Imana yaremye ikintu cyose gifite purpose ejo mundi naza ndeba documentaire baravuga ngo nuko uko nyine isi izizenguruka ihagaze cyangwa ikazenguruka cyane ibintu byose byorangira ku isi izuba rifite purpose yayo imvura ifite purpose yayo umucanga ubuzima bwose tubayemo Imana yagiremye ikintu gifite ni ukuvuga ngo
takintu imana yashizeho kubera impfagusa gusa imana buri kintu yakiremye kubwa impamvu runaka reka tusome bibiliya abakorosayi turaza gusoma teme ntabwo ndayigeraho abakorosayi 1:16 umuntu yo dusomera nubwo wendatari ukubwiriza ni byiza ko tubasha kurebera muri bibiliya kuko niyo mani y'ubuzima bwacu hari uwageze mu bakorosayi 1:16 kuko muri we harimo byose byaremewe arizo mu ijuru cyangwa izo mu isi iboneka cyangwa ibitaboneka ndebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niwo biremye byose kandi niwo biremye kandi rero nawe byaremewe amen so bibiliya y'icyongereza nino jambo irizi rivuga neza isivuga ngo ibintu byose Imana yaremye ngo yabiremye for his own pleasure mu yandi magambo Imana ngo yaturemye haleluya Imana ngo yaturemye ngo kubwa ibyishimo byayo gusa ko muri uko umuntu iryo jambo ngo Imana yakuremye kuko yonyine irakwishimiye ibaye mu buzima bwo kukwishimira kuko hashaka kugeraho ituri cyo nica abantu baza gukurikira ngaho haguruka ngo ndatagaze uwo gastariwe amatunda ya gasto niyo atumye afite abafollowers baza kumukurikira uko bimeze amatunda ya gasto ntabwo gasto azagenda hashaka abantu basha kuyatambika ahubwo abantu bazamubona amatunda basi bamushakisha kuko hari icyo afite rero abantu nibaza kumushakisha ayo mafaranga agazaboneka kuko abantu bamujeho kandi afite icyo abahenze ko murumva rwose mu yandi magambo the seed to fit icyo twahawe ni mbuto twera nizo abantu baza baje gushakisha kuruta uko twebwe tugenda tubasha hari umugabo umwe bita Michael Jackson Michael Jordan niwe mu basketball wa mbere ku isi kuri ubu guhembwa amafaranga menshi Jordan discipline y'ubuzima yabayemo ndetse no gukora kwiwe ashaka inyungu y'icyo ashaka kugeraho nibyo ubu nyine bimugeza mu babiliyoneri ba mbere ku isi Jordan yagiye kwemeza abantu ko azi gukina basket ahubwo yubatse skills zimutuyemo bituma abantu babonaho brand iyo brand rero niyo bagura ntabwo bagura Jordan bagura icyo ashoboye gukora nibo batabasha gukora ko muri ayo rero nta muntu n'umwe Imana yaremye kugira gusa ngo tubashe kuba failures tubashe kuba failures twase kuba abantu bari kwa muzi umwana umwe ngo yigeze kubaza nyina aramaze se umuntu yavuye nyina aramubwira ati umuntu yari umwe n'imana adamu na eva n'imana yabari sawa bukeye wa mwana aja kubaza se abaza se te abantu twavuye he isa aramubwira ati abantu bavuye mu ngagi si zo twize mu ishuri ingagi zigenda zepofina havamo abantu wa mwana asubira kuri nyina aramaze se kuwambwiye ngo abantu bavuye mu mana niyo yabaremye papa akambwira ata abantu bavuye mu ngagi nyina aramubwira ati sasa jewe uko nyine kuri yanyine nakubwiye navuye mu mana ariko kubera ko papa wa yemera ko yavuye mu ngagi uko nyine niho yavuye niwe yavuye mu ngagi imyumvire y'icyo dufite mu yandi magambo nimba tuzi potential tugenda twumva mu bantu dufite n'imitasho zitubwira ati abana b'abanyamurenge si uko baza bakora tamwana uzi ugenda ngo akore za business ziwe ushize hari umupasiteri umwe twaza tuganira hashize nk'iminsi mike cyane cyumweru gishize ndagenda ndamubwira twaza tuvugana hejuru ya business je neza nkora business kandi ndi pastor ndagenda ndamubwira ati hari business twaza dukorana ndangiza namubwira ati agenda bikurikirana arangize yamambwira ngo se ngo umuntu w'umupastor ngo aze agenda ngo mu bintu za business amafaranga arakenewe amafaranga dukwiye kuyakora ariko ntabwo twaremewe amafaranga twaremewe kugira ngo tubashe kuba creative tubashe gukora dukore creative dushake ibitekerezo biturimo dushake impano ziturimo tubashe kuzikoresha ejo naza nereka abacu message ejo naza nkabwira ahantu twateranye umuntu umwe yanyandikiye message ndacyafite muri telefone na n'ubu sindamusubizaga niyumva ino video n'akazi kiwe gusa naramugaye ngo amaze ngo imyaka itatu ngo asenga ngo Imana imuhe telefone imyaka itatu ngo azaje ngo mu mazi
wakaja mu misozi wagakora n'amafungu nuko iyo message ndayifite hano no yibasome yayohereje jo bundi bumve cyo bitekereza dufite abantu twakuye imana imana twa imana twayigize ituka ni buto tukanda tukavuga ati imana kene telefone warangizwa kugenda ukaja mu maombi kugira ngo imana iguhe telefone nta telefone imana izaguha amafaranga ntabwo aba mu ijuru amafaranga ari hano mu isi ubundi tuba no mu buzima bwo kuvuga ngo mana tuzaza ryari tugende tuba mu buzima bwo kurambirwa ko tuja mu ijuru ese muzamubwira ngo nimba imana yarakene ko tugende nti baratujanye twese turi hano mu isi kugira ngo tubashe kwagira umumaro muri kino gihe turimo ntabwo twakije ngo tugende twakije kugira ngo tubashe kubera umumaro abantu ba kino gihe niturangizaga tuzabona kugenda ariko twarageze umumaro mu gihe turimo Alléluia. Les cadeaux de sommet Matayo Turangiza. Matayo Makumiabili Minogatandatu. Waha wanya de sommera. Yes. Yes. Yeah. Yes. So, Yesu Kristo yagiye aganira n'intumwa ziwe. Noneho, Mariya ngira ngo niwe waje azana n'abasore biwe babiri. Babwira Yesu aramubwira ati sasa uko turabona ugiye gukomera. Kene ko bantu basore, umwe azicara mu ruhande rwawe rw'iburyo undi mu kuboko kw'ibumoso. N'intumwa zigeze kugira icyo kibazo hagati yabo, baravuga se ninde uzaba mukuru, hagati yacu ninde ugiye kuzaba mukuru kuruta abandi. Noneho Yesu Kristo ababwira ntabwo yababwiye ngo yewe ngo ntabwo bikeneye ko muba bakuru ahubwo yarababwiye ngo nimba hari ushaka kuba mukuru mu yandi magambo buri muntu wese afite opportunity yo kuba mukuru cyangwa yo gukomera mu buzima bwiwe nimba wowe ushaka gukomera mu buzima bwawe avuga hari ibintu bibiri aravuga ngo ubashe kuba a servant iyo tuvuga servant cyangwa umukozi ntabwo tuvuga ngo ntabwo ari umuntu ubasha gusubmitinga kuri desire z'abandi bantu umukozi si umuntu usubmitinga kuri desire z'abantu cyangwa opinion z'abandi bantu ko turavuga umukozi udiscoveringa icyo afite muri cyo akabasha kukigaburira isi so kuba umukozi ni ukumenya icyo ufite muri wowe ukabasha kukigaburira generasiyo ihari muri cyo gihe kuba umukozi ntabwo niyo mpamvu nababwiye ngo greatness cyangwa gukomera ntaho bihuriye n'amafaranga ahubwo bifite icyo bihuye no gukoresha ugukomera kukurimo kugira ngo ubashe kugira impact ku bandi bantu umugabo umwe bita ngo ni Miles Munro yaravuze ngo ahantu hakize muri kino gihe hakomeye cyane ntabwo ari runda ntabwo ari muri Amerika ngo ni mumva ngo kubera ko mumva niho abantu bagiye barapfa bafite ibintu bibabitsemo bafite impano zo gucuranga bafite ibitabo batarandika bafite amakomedi batakinye bafite amafilime batakinye bafite indirimbo bataririmbye bagenda bahambwana na zo mumva niyo mpamvu yanditse mu gitabo cyiwe aravuga ngo tuzave twarakuyemo ibiturimo we die empty Yesu Kristo ntabwo yakenyutse Kristo yakoze ministeri yo mu myaka itatu gusa ariko ntiyakenyutse impamvu atakenyutse ni uko mu myaka itatu yakoze ibyo yari yarahamagariye gukora arabirangiza gukenyuka ntabwo ari ugupfa uri muto ahubwo ni ugupfa unakuze ariko utarakoze inshingano zizakuzanye ku isi abantu bakunda kurimita ubuzima bwabo bivanye n'imyaka barimo imana ntabwo yita ku myaka dufite nje niba ari mu bintu zazaga bintera stress nazaga nicara akavuga se uku nguku nyine ndashaje ntacyo ndageraho nimba ubona yuko ari ushaka kugeraho iki ni cyo gihe cyo kugikora kuba great ni ugukoresha impano izo ari zo zose imana nimba ari mu bantu bagaragaje ibintu byinshi bwa nje mbabamo ntabwo navutse umunsi umwe ngo nda misiyoneri nabaje gukora ibi nabaye ganjo gani naje nabaje kuba umuraperi mu rundi rukiba muri segonderi ahubwo bazanyegere nzabaye misitari nzikura kwa sindumu nagiye muri karate naza ashaka gahondi ngenda kwiga karate nize karate ngera kuri sentire
ngira ngo vere sinza nibuka neza karate biranga barankubise ingumi bivaho njako ukina jito ababa Burundi ubu ngubu umukuru wa federation y'u Burundi umutsipe umwe nije wamujanye muri jito jito ni nka karate ariko yo kugwishana niyaba yapani no kugwishana hasi n'umukino witera makofira ndarize bivamo njakuba umucuranzi naracuranze wenda mwene dataranze gicuranze Nize gitari dananira ya moka nanjye ndabiri no stago nigeze nemera ko mu buzima hari ikintu hari skills yari yose ndimo ndashobora kugerageza kugira ngo mbashe kureba hondo ufite ibintu byinshi wako ufite ubutunzi bukubitsemo ufite iby'Imana yagushizemo uno musi kandi titwaje kuvuga hejuru ino y'ubutumwa bwiza ngo tuvuge Yesu n'ibindi ko turavuga hejuru y'iby'Imana yagushizemo Imana ikeneye ko ubashe gukoresha buri kitwishe ni uburyo dutekereza Bibirisimwa mu gitabo cha proverb cyangwa migani as a man think in himself so he is uko umuntu atekereza ni kwari mu yandi magambo uko dutekereza ko affect uburyo du feeling ama emotion yacu uko du feeling ko affect behavior zacu ingeso zacu rero uko dutekereza kuzatuma dukora ibyo dukora kubera imitekerereze yacu imaze gupfira mu bujiji no kumva yuko ruko nguko uzamwumva umuntu avuze ngo yego twe ngo nuko uko twabaye tabwa ruko wabaye ni kuza wibwira ufite greatness va mu buzima bwo kwina ko abantu bakumvira imbabazi va mu buzima bwa pitisha mu buzima bwo gushaka ikikurimo ubashe kugikoresha rero buri muntu nababwiye ngo afite greatness mu buzima bwiwe nta buryo wa discovering greatness kurimo utabashe kuba a disciple cyangwa umukozi w'abandi bantu utabashe kugira discipline mu vyukora discipline no kuvuga ngo ni ugukora ivyo wumva udashaka gukora ariko ukabikora kuko ubifite mu inyungu umuravyumva naza kubwira mwene data ngenda haya tuganira nabamubwiye ivyo naza mbwiriza muri holy interest ngira ngo sinabivuze mvuga babwira yuko mu nzu yaje mu cumba cyanje wenda gushikaje ati yaje arabizi naye naramanitse mu bipapuro mu cumba ibipapuro nuko ngo buri gitondo nasaga mvuka kabone ibipapuro bimanitse binyibutse uwo ndiwe binyibutse n'ibyo shaka kuzagiraho mu buzima cyari bimanitse buri gihe nari yibutsaga kavuga ati nubwo bimeze gute nabuze fare yo kugenda town ukiya esa bati nitumye ijana ngende mu mujyi ariko buri gihe ntanubwo naza mbwira abacu batugana ntabwira ntabwo nigeze mba mu buzima bwo gutekereza yuko uko nguko meze ngo niko meze ngo Imana ni uku nyine yande ntabwo Imana ari uku nguko yakore hariho byinshi bikurimo kandi ntukigere ureka yuko umuntu uwo ari we wese yobasha guhagarika kurimo Imana izagenda igusunikira kumenya icyo Imana yagushizemo rero shaka uburyo udevelope ibikurimo reka gushaka aba followers shaka uburyo udevelope ibikurimo aba followers bazakurikira icyo kintu kikurimo shaka buto shaka ikintu cyawe ndangiza nigeze nize hano mu mujyi niga psychological counseling ndangize hari umushinga ubungubu wahinduye izina asigaye wita nimba ari what point refugee point sinzi uko witwa niyo mapende noneho baravuga ngo bakeneye ngo umuntu uzaza gukoresha abantu counseling ndagenda na applying bari bavuze ngo ibikenewe utegereza kuba ufite certificat yo muri counseling diplome cyangwa degree ngenda kwa applying jewe ndi mu ishuri nari ndagije igihembwe cya mbere ntariga ni cya kabiri fata bilite y'igihembwe cya mbere ndayijana kwa applying n'abandi bose nabavuga ati naje kunobona akazi ndagenda na applying kwa applying turi abantu benshi bagera 80 barangize ba selecting abantu 12 baza gukora interview muri abo 12 bashiramo twagiye kwikorera hano buruburu sanga ndi kumwe n'abantu bize Makerere University bafite sa degree muri counseling babantu baminuje bavuzinga jereka ngacanye n'umunyeshuri sindiga tana certificate afite turangize gukora interview batubaza ibibazo ariko namangaye nafite confidence kazambisubiza bakambwira ngo se umuntu aje afite kino kibazo kiri ndabimubwira akavuga ati nuko uruko nuko nuko nyuma y'icumweru banyandikiye message mu bantu 80 barambwira ngo je bahaye akazi noneho ntangire gukora kano kazi kari akazi keza uwo mushinga wari ufite amafaranga nyine afata kandi ngana ndikwa nime ubukene nari mfite bwari bwinshi mara kubona ako kazi nagakozemo amezi abiri babwije ukuri wenda hari umwe neza atatu twakoranye ariko ntabwo ari hano nakozemo amezi abiri
namarandi karetre yo gusezera nitanish yes twarakora namarandi karetre yo gusezera nagiraga office yanje hari ya Saint Francis barampaye machine na office n'urufunguruzo mu mezi abiri amafaranga yose bambaga nandi karetre ndavuga ati bino bintu biraryoshe fite faranga ariko bino siyo destiny y'ubuzima bwanje no kwese numvaga mahoro nagiye no kuganiriza abavyeyi baje ndavuga ati giye gusezera akazi barambye akakaza abantu bose ko barakagwanira ukoze amezi abiri uragasezera ariko niyumvishije neza yuko ntabwo nahamagariwe kwicara muri ofisi ngo ndirirwe muri ofisi nimugoroba atahe ndaza nkazuka nkagenda muri ofisi nimugoroba ngatanga nkareba televiziyo nkajya kongera nkazuka nkongera nja muri ofisi ngatanga nkareba televiziyo nkajya namba n'uvuga ngo usi bwo buzima nahamagaye nanditse letter nyuma y'amezi abiri ndanize ngo na mission yo kugenda muri Malawi ngenda akora mission amafaranga bampembaga muri icyo gihe nta nubwo wayagereranya n'ayo mfite ubunyi kubera yuko natahuye neza ntabwo amafaranga ariyo determining umuhamagaro wawe niba icyo ushaka gukora ukikora kubera ko focus ufite ari inyungu bifitemo kurabyica shaka icyo ukunda gukora shaka icyo wumva wowe urimo wumva yuko ari ikintu cyawe ugikore neza benefit ibyo ushaka kubibonamo bizaza bigukurikira ni fruit z'icyo wowe ukunze ubundi Imana yaremye buri muntu imushamo seed izaho ikindi giti kizavamo izindi ibindi biti izo biti ibishamo kandi nuko ngo Imana izikurema ikagushiramo seed izavamo undi muntu ubutunzi nizo dukeneye ntabwo ariyo focus y'ubuzima bwacu ntabwo turiho abantu benshi iyo umugani uvuze ati turiho gusagura dushaka amafaranga ntabwo turiho kugira ngo dushaka amafaranga amafaranga siyo focus y'ubuzima bwacu ubundi Imana niyo yaremye Adamu na Eva irangize irabwira ngo mushake ibintu kugira ngo ubashe kubaho no yabashize mu bintu already bihari icyo yababwiye yarabwiye ngo cultivate muhinge ariko umurima urahari n'imbuto zirahari so Imana yagushize mu buzu ukeneye akazi kawe ni ugushaka Imana zigutuyemo ni ugushaka ibyo Imana yagutepoze byinshi nababwiye ngo umuhamagaro wera kandi uhuriye n'ibyo kanisa yego dukwiye gukora mu murimo w'itorero ariko hariho byinshi Imana yagushizemo kugira ngo ubashe kubera umumaro iyi generasi ihari ijambo ry'Imana tuganze inshuro ya kabiri agikoze muri izo nshuro ebyiri nagiriwe amahirwe yo kukibamo ntari mbizi indi nshuro ya kabiri naje mbonye posti ya Evangelist James umuvandimwe ikibazo cyanjye nari nkeneye kubaza kiragira gite kuko urubyiruko twese hari ibyo twumva tuzi cyangwa se twumva dukunze tukaba tubibuzwa n'ababyeyi bacu yewe bamwe bakanabakubikira none ndagira ngo mbaze bino bintu bibi okay birajya nko gusa ndabaza itandukaniro hagati ya gift and talent noneho atubwire ese iki talent niki atubwire aho bitandukaniye atubwire ese anaduhereze n'urugero avuga ati gift ni igihe ni iki ngiki naho talent ni iki ngiki niba binafite n'isano araho bihuriye abiduhurize ku buryo njyewe niba mfite wenda iyo gift numva nyikunze ntaza kuyivanga we okay birashoboka ko kiza kuba ari nk'ikintu kimwe maybe sinzi biraterwa nuko asubiza mu muhanga cyane impamvu nkibajije noneho njyewe uri hano bintinyure kuba nukurikira ibyo niyumvamo niyo nubikubitirwa kajana ni ingeri nyinshi dufite abantu benshi bagiye bakubitirwa ibyo bakunze bakabireka cyangwa se ibyo bakaza kubidiscoveringa wenda nyuma imyaka yabagendanye batakibasha kubikora sinzi niba ikibazo cyanjye cyumvikanye neza murakoze cyane ruhererekerane rwa munsu ntaka inzu iva ku munsu kigana ku munsu gishobora kugera ku munsu kidaciye ku munsu bityo buri munsu akeneye munsu rero mu mahirwe zunza kubaza missionary James teme yagiraga iti kuba umuntu ukomeye noneho sigirana ikibazo agiraga iti aze kudufasha kudusobanurira ibyafasha umuntu kugira ngo yimenye umuntu yihishuremo impano ye kuko abantu benshi baracanganyikiwe ntamenya uwo ari we kubera kuko adafite ibimufasha kugira ngo abashe kumenya uwo ari we icyo ni ikibazo kireba James mfite ikibazo kireba CEO wa BMC umunyamakuru Bonfisi Gapango hano muri bano benshi barahari w'abafite inzozi zo kuba abanyamakuru twe turi bato bari gutamba aho mwatambiye tubafata nk'icyitegererezo kuzo dukora umunsi ku wundi watubwira wenda inkingi z'ingenzi
zakubakirwaho mu gukora itangazamakuru rivugurutse nk'uko bateguyeteme uyu munsi. Nanone kandi icya gatatu nsoza kirareba chairman wa karere kubera kuko turi kubutsa kareba nawe araza kubatubwira ubumenyi ngiro cyangwa se impano iri mu muntu bifite iyihe impact ku bwoko bwacu bw'abanyamurenge muri kino gihe. Murakoze cyane. Ubwo ubumenyi ngiro harimo iritangazamakuru ryacu kuba bikora nk'impano abakomediye ndetse n'abaririmbyi. Araza kubatubwira impact byatanga ku bwoko bwacu. Murakoze. Impano n'umuhamagaro bitandukanye. Fazatiyo ese niki tuhaye dukora, right? So icyo gicyo buri muntu yasubiza ubwite ciwe, right? So je ubwite cyanje hari zo mbaye ngo okay, wenda ni mushaka ko nari kubwira hari abari bimaze gusupporting tuja muri studio wenda umunyamakuru arawe yakoresheje interview akanamubwira ko arabona agiye gufasha benshi, hari abakora ibindi bintu nafunguye studio bagenda bagakoresha izuma naguze na kuri ubu ntari zo mbaye nkoresha lightings, audio recordings, nabishizeho ngo abantu babikoreshe. N'ibindi inama ngira abantu, so buri muntu wese afite uruhare akora, nubwo kuba gato ariko kagira umwanya. Anyway, so ikindi wabuze se ngo washize ku rubuga gusa nyine biranatunguye. Abantu bakavuga bati ni gute bino bintu byabera mu kanisa tumaze kugira mu heza nyuma. Je ndumva n'ubujiji muri mu bantu. Icya mbere abantu batandukanyije Imana n'abantu. Bumva yuko abantu baha bakora bino twari dukora dufite ikindi gikundi cyo hanze, akaba n'ikindi gikundi cyegereye Imana cyane. Iyo tuza kuvuga ngo tugiye gukora igiterane cy'umukunda cyangwa tukakita irindi zina kuramya no guhimbaza cyangwa tukabita izindi zina, abantu ntibari kucitwa nk'uko bacise. Ariko kubera ko twacise ko tukeneye kudevelopinga talent ziri mu bantu, ni ibintu abantu batamenyere, ni ya conflict MC yatubwiye. So ndumva ni ibintu twagukwiye kumenyera, ahubwo twagukwiye kubamo tukanabikora twivuye inyuma. Nkuko mwene data yavuze ati leta evolisi ihari iri unstoppable, ntabwo ifite guhagarara. So nkumva ahubwo abantu umugani wiwe wo kopinga tukajana neza hatabayeho kuvuga ngo bino bintu ntibikibije. Ibi bintu mwene data yabivuze aravuga ati dufite abasore hano baba mu Kimogi, dufite abasore bagiye mu bindi bintu. So kuba tuba tubikorera hano ahubwo byakakwiye kuba bishimishije cyane, yuko tuba tugaragaza Imana, tukazigaragariza mu bavyeyi batureze batwigishije Imana, akaba ariko tuza tukazi. Rero ndumva ni imyumvire itarasobanuye, ariko niko kazi turimo. Niyo nawe uravuze dukwiye kwitanga nk'ibitambo tugatukwa uko uko baba bavuga, nyuma bazavamo n'ibintu bya eliminate bya jeune ukarisa, ariko dukwiye kubikora ariko bikazakora. So hari ikindi journaliste hariya nawe namushimira, ni umuntu pe nubaha akora akazi neza, yabashije aravuga ngo ni gute niki twakora kugira ngo abantu babashe kwimenya bamenye icyo bari cyo. Icya mbere nakivuze navuze ati ni ukumenya, navuze ngo Imana ni ibanza mu bintu zose. Kumenya kwanza yuko impamvu turiho navuze ngo umuhamagaro wera si ukuririmba indirimbo hano cyangwa kubwiriza. Umuhamagaro wera ni ubujournaliste, kuko wo ni impano yawe. Impamvu tuwita ngo ni umuhamagaro wera ni uko ubujournaliste wabuhawe n'Imana. So abantu bakwiye kumenya kwanza gift dufite ni Imana yaziduhaye, kandi yaziduhaye kugira ngo tubashe kuba umusaruro mu byo dukora byose. Bibiliya ivuga mu gitabo ngira ngo cy'aba Filipi, akavuga ngo mu byo dukora byose tubikore ngo guhesha Imana icyuba, tubikore mu rukundo. Byose rero si ibingibi bibera hano, byose ni ibibera hano, byose ni uko kuzina bahaye abavyo. Rero tureke gutandukanya abantu n'ikanisa, ahubwo tubashe kumva yuko aba bantu n'Imana bafite byose bihuriyeho kugira ngo zibashe kubakanya mu nzira imwe cyangwa iyindi. So nkumva kugira ngo ubashe kumenya identity ya banza umenye aho wavuye, banza umenye uwabiguhaye. Numara kumenya uwabiguhaye uzamenya impamvu yabiguhaye kugira ngo ubashe kubikoresha. Icya kabiri, menye yuko wewe uri imbuto z'amatunda zakuvamo kugira ngo abandi bibashe kuba attract ngo babashe kuza babisarure. So nkumva kwimenya, banza umenye agaciro kawe, umenye n'umusaruro cyangwa umenye na benefit abantu bagufiteho niko uhawe ujana muri sosiyete. Ubundi muri business ni ikintu uzanye kije gukemura ikibazo cyari gihari, gishobora kukwinjiriza. Ni ukuvuga ngo mbonye hano muri Kayole hari ikibazo cy'amazi, so nzanye idea yo kuzana business y'amazi. Ni ukuvuga ngo business ni ugucreatinga the solution ikibazo cyari gihari. Ni ukuvuga ngo nimba mwene data Patrick aha acuruza kuko afite iduka ryiwe ayitanga ngo tuko abantu basigaye bakora za business, ndabikunze cyane.
So nuko ngo yabonye hari ubukene bw'abantu bakeneye ibirato bitandukanye n'ivyo abantu bari basanzwe barangura azanye igisubizo kibaye business. So umva kwitahura no gutahura solution ufite biri mu ntambwe nini cyane zo kubasha kwimenya. Ikindi ari he journaliste wisoko nawe ndamwubaha cyane ndabasore bagurutse muri no minsi cyane. Ok, yabaje aravuga ngo ni gute umuntu yamenye ni gute twatandukanya umuhamagaro na gift. So I think gift ni ikintu wowe ushobora kugira, ni ikintu uhabwa mu yandi magambo ushobora kukidevelopa duvuye mu bandi bantu, right? So nkuko nabivuze nagerageje utuntu twinshi cyane dutandukanye ngenda ngo akangaka kanga ndakinye n'amafilme Uburundi nakinye filme zibiri zitaho zageze nuko ubona ngiye gukora ku bintu byinshi pa nshaka kandi nkabikora neza. Rero data twaza n'imodoka nababwiye ngo kuba gusa uzi ikintu ntabwo bisobanura ko kuba ukizi ari wo muhamagaro wawe. Ushobora kuba uzi gupiga cyangwa ukamenye no kuririmba kandi ukamukenera gusa ngo uririmbe kandi uzi kuri wahamagara gupiga kabundi. So dushobora kwitiranya ibintu. Rero umuhamagaro numva ni one of the reasons zitumye ubaho muri icyo gihe. Nuhe niye kamaro ugiye kugirira umuntu runaka, uwo ni wo muhamagaro wawe. Naho gift ni ubumenyi cyangwa ni ikintu ushobora kwiga kiva ku wundi muntu. So kuba gusa azi gupiga ntibisobanura ko umuntu upiga kabumva. So that's the gift. Mfite gift yo gupiga kuko nabyigiye nabirikwararize mu bandi bantu, ariko iyo ngiyo ntabwo ariyo passion, ntabwo ariyo calling, numva nuko nokora. So nuko nari mfite akandi kazi ko gukora counseling, nige counseling, ariko iyo ngiyo ni ikintu ushoboye gukora, ushobora kwicaza ahantu wababwira. Ariko kuri jewe ubu ngubu numva ko calling yaje ni ukuba umumisiyoneri. Kandi kuba umumisiyoneri ntabwo bifite amavuta menshi kuruta uhawe ukina filime. Aho kandi niho tuba twitiranye ibintu. Umuntu ushobora kubona ndi umumisiyoneri ukaba uvuga ati uriya we afite ikintu Imana yishimiye kuruta. Nimba ukina filime gikore nawe ugirire akamaro abandi bantu, nicyo wahamagariwe. Nimba uri umuntu wa business bikore wivuye inyuma kandi unabikunda. So ndangiriza kucyo mwene data nawe yarabaje numva bisa Patrick gift na na talent ni ikintu kavukira uvukane. Ushobora kuba inherited mu babyeyi bawe, bibyo babyeyi bawe bari bashoboye kubaza. So uvukanye iyo talent yo kubaza. Naho gift icyo navuze, gift ni ikintu uhabwa, ni ikintu wiga, you require from people. So mwumva okay, buri muntu yo bisobanura uko ashaka, ariko je niko mvuga gift wowe urayiga kuva mu bantu, ariko talent ni ikintu uvuka. Naho calling rero ni uwo muhamagaro w'icyo kintu ufite ugiye gutanga ku bandi bantu. Urakoze cyane.